wowe unaniwe humura wigira ubwoba, wowe wambaye ubusa ndagira ngo nkubwire ngo ntugire ubwoba, ndetse nawe wumva ibibazo byinshi wave wikwigirira nabi utiyahura, ndagira ngo nkubwire ngo kuba uri ubwabyo haracyari amahirwe. Irinde, haleluya, kuko iki ni igihe cyo kuba maso kandi iki ni igihe cyo kwirinda. Yesu avuze ngo iki, ngo abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Ntago kuruha ari ukuvuga yuko umuntu yaba ari umukene, oya, umuntu burya aruha bitewe n'iki n'ukuntu ari kubabazwa muri iyi si ya none tubamo. Amen. Hari igihe waba uruhijwe n'ibintu, hari igihe waba uruhijwe n'uko wahombye, hari igihe waba uruhijwe n'umugabo, hari igihe waba uruhijwe n'umugore, hari igihe waba uruhijwe n'abana, hari igihe mbese ndagira ngo nkubwire ngo nawe urebe, hari igihe waba uruhijwe na bizinesi yawe wapanze ukabura igishoro, hari igihe waba uruhijwe, ariko Yesu avuze ngo iki, ngo have wikwigirira nabi. Amen, haleluya. Rero ndagira ngo mbabwire, waba ukomeye waba woroheje, ndagira ngo nkubwire ngo icyambere banza ushaka amahoro yo mu mutima umuntu ahabwa na Yesu Kristo. Haleluya. Kuko Yesu Kristo uwo waba uri we wese agira ngo nkubwire neza ko ni umwami w'amahoro kandi ni umugwaneza, yoroheje mu mutima kandi umutwara twikoreza ntabwo uremereye. Amen. Abantu babatijwe umubatizo wo mu mazi, ariko umubatizo w'umwuka barawukwepa. Abantu babatijwe umubatizo wo mu mazi, ariko ndagira ngo nkubwire ngo umuriro barawukwepa. Ariko iki ni igihe nakubwira ngo kanguka, yewe usinziriye we kanguka, kugira ngo Yesu abone uko akumurikira, utekereze ko yagucunguye. Icya gatatu, utekereze ko avuze ngo ari kumwe nawe mu rugendo rwawe rwose. Wikwepa Yesu, wijya kure ya Yesu. Yesu ni byose muri byose kandi abereyeho kudukiza ibyaha, ntabwo abereyeho kuduciraho iteka. Ndagira ngo mbabwire ngo umuntu niwe wiciraho iteka. Haleluya. Best anyway. Rero umwuka n'umuriro, ndagira ngo nkubwire ngo niwe uzagutambutsa kandi niwe bizagukomeza, kuko wabatizwa mu mazi, wahunga umwuka, wahunga umuriro ugatsindwa, ariko nuba mu mwuka ukaba no mu muriro urakomeza. Haleluya. Urakomeza kuko imbere aho haba hari ubuhamya bwo kwishima hejuru y'ibyo watambutse, ariko ushobojwe nande? Na Kristo. Ibitsa anyway, uri data kandi uri umurengezi. Haleluya. Amen. Rero umurongo wa 17 aho ngaho mu bice 4 bya Matayo aratubwiye ngo Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Amen. Amen. Bivuga ngo password y'umugenzi ujya mu ijuru ni ukwihana. Kandi na Yohani nawe yaje yigisha kwihana. Bivuga ngo intego nyamukuru nutihana ngo wumvire Kristo, ubatizwe mu mwuka, ubatizwe no mu muriro, ndagira ngo nkubwire ngo uri gukorera inyuma y'umurongo. Ariko nuba mu mwuka ukabatizwa mu muriro, ndagira ngo nkubwire ngo n'amazi warayabatijwemo uzakomera hagati y'abizera n'abatizera. Amen. Haleluya. Ngiye kuvuga rero isomo rikomeye kandi mu buryo bw'ubuhanuzi, buri wese abyumve neza. Ntago umupagane ari uyu uri mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, nta nubwo ari n'uyu uri mu gicucu cy'umwijima, nta nubwo ari n'uyu nguyu uri mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu umurikirwa n'umucyo. Oya, uyu Bibiliya itubwira ko nta cyaruhije. Dore ahubwo umupagane mubi n'uwabimenya akabivamo. Uyu muntu yabatijwe mu mwuka, uyu muntu yigisha ijambo ry'Imana, uyu muntu arahanura, uyu muntu aranabwiriza. Yesu yaravuze ngo uyu abari mubi
kurusha wa wundi utari akizwa, kuko ibintu byose yigira na jyuwa. Ariko Yesu avuze ngo iki? Ushaka kujya mu bwami aba umwana muto. Haleluya. Umwana muto iyo umuhaye ibyo kurya arakwima, kandi ni wowe uba wabiguze. Na Yesu nawe rero yaduhaye ubugingo, ariko abantu benshi banze kumwemera, banze no kwizera, ahubwo cyane barimo kurarikira ibyo yabahaye nk'inyongera. Matayo 6 umurongo wa 33 hari ijambo rivuze ngo mbere na mbere dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi bizaza ari inyongera. Amen. Yesu atubwiye ngo iki? Twiririre inyongera, tubanzwe. Byiza mwebwe mwese mwahisemo gukurikirana umuryango mugari wa YouTube channel yacu. Reka mubwire ngo amahoro y'Imana nakomeze abane namwe, ngushimire cyane niba urakan subscribe, ugatera comment, ugasharinga n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Imana yo mu ijuru igikomeza ibampera umugisha kandi itagabanyije. Reka nsuhuza abantu bari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengera bwaryo, abantu bari mu mujyi wa Kigali mwiriwe, ariko niba ari mu gitondo by'ikiganiro kamubwire ngo nawe ukomeze ugire igitondo cyiza cyane. Ntibagiye muri diaspora cyangwa se intara ya 6 igota Masimbi, namwe nimugire amahoro. Uyu munsi nkuko mubibona imbere ya kamera twafite mutumishi cyangwa se cyombo cya Bwana, uko wabishaka se, cyangwa se umuhanuzi w'Imana. Nkuko mubibona rwose ni munyemerere tubanze tumwakire mu izina ry'Imana. Mutumishi turakwakiriye cyane. Urakoze cyane. Imana ibaha umugisha kubwo kudutumira kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana kandi tubwire n'isi yose. Amazina rero ni Munyaneza Noah, nkaba ndi umugabo, mfite umugore n'abana, nkaba ndi n'umushumba. Imana ibishimire. Amen. Urakoze cyane. Nukuri natwe dutewe ishema no kubana nawe uyu munsi, kandi turabyishimiye, kandi natwe tuguhaye ikaze. Amen. Yego. Hanyuma mbere yuko cyangwa se mbere yuko twanzika ijambo ry'Imana uyu munsi twateguye, ndagira ngo nongere kandi nkubaze, uranyihanganira kandi munsubize uko mbyifuza. Munyuze umutima wanjye. Murabinyemereye? Ndabikwemereye rwose. Umushumba n'umuhanuzi ukwiriye gutanga cyangwa se ukwiriye guhabwa umwanya munini. Urakoze cyane. Aho ndagusubiza. Buriya umuhanuzi arahanura akagenda, ariko umushumba buriya niwe utanga impanuro nini kurusha umuhanuzi. Gasubiramo neza. Umushumba niwe utanga impanuro nini kurusha umuhanuzi, kuko umuhanuzi arahanura akigendera, ariko umushumba niwe usigarana inshingano nini kurusha umuhanuzi. Urakoze cyane. Amen. Umushumba yaba umuhanuzi cyane, ariko umuhanuzi ntabwo yaba. Nawe yamuba, kuko hari abantu bajya basoma ibyanditswe nabi bakagira ngo sibyo. Samweli buriya yari afite imirimo 5. Samweli uriya wakuriye kwa Eli, uriya mwana wa Hana. Yego. Buriya yari afite imirimo 5. Yari afite kwimika abami, yari afite kubaca, yari afite ubuhanuzi, yari afite kuba umucamanza, mbese buri kimwe cyose yari agifite. Rero ikibazo dufite ni ukubera ko abantu badasoma ibyanditswe byera ngo babibona, ariko buriya na Yesu Kristo nawe yari ayifite. Rero Imana ibagirire neza kandi ibishimire. Tugiye kuganira hano mu rwandiko rwa Matayo, uko yarwanditse abibwirijwe na Yesu Kristo. Rero uyu mwami tugiye kuvugaho, ndagira mbabwire neza, Yohana yamuvuzeho ndetse n'abandi bahanuzi bamuvuzeho, ariko cyane turaganira ku ijambo rivuga kubatizwa cyangwa se kwigisha icyo ari cyo n'umupagane icyo ari cyo. Rero bene data, ndagira mbabwire ngo reka dusome, kandi ngiye guhanura mu izina rya Yesu Kristo. Rero ndahera ku murongo hano wa 16
kugeza ku murongo wa 17. Aravuze ngo abantu bari bicaye mu mwijima babonye umucyo mwinshi kandi abari bicaye mu gicucu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo bamurikirwa n'umucyo. 17 ngo Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Amen. Haleluya. Iyo turebye neza Yohana umubatiza niwe wabanjirije Yesu, ariko mu kwigisha umubatizo ndagira mbabwire ishinga ya mbere yahagazemo. Yaravuze ngo nge ndababatirisha amazi, ariko inyuma yanjye hari undi uzaza undusha ubushobozi. Uyu azababatirisha umwuka wera, kandi ikindi abaye n'iki, ababatirishe n'umuriro. Amen. Rero iri jambo tuganiriye ni Matayo wabwanditse abibwirijwe na Yesu Kristo. Iyi nganzo yayivomye kuri Mariko, indi arangije ayivoma kuri Petero. Noneho bitewe n'uko yari yaranize, acukumbura cyane mu buryo buhagije, yandika yereye mu gisekuru cya mbere cy'abatubanjirije, arangije aza no muri iki gisekuru. Kandi mwibuke ko uyu Yohana, uyu Matayo yari umukoresha w'ikoro. Amen. Bivuga ngo umuntu wese uhamagarwa agira aho aturuka. Umuntu uzakubwira ko yahamagawe naho yaturutse azaba kubeshya. Amen. Arangije kwandika rero, yandika n'ubu butumwa bwiza bwa Yohana umubatiza. Iyo turebye neza nta hantu uyu Yohani umubatiza yigize yandika, ahubwo bamwanditseho. Amen. Haleluya. Rero niyo mpamvu iyo tugiye gusoma, kandi na Yesu yamuvuzeho, kuko amaze kumuvugaho, ndagira mbabwira ngo ni nawe wishwe na Herode, atanzwe n'umugore we Herodiya. Kandi ngira ngo mbabwire ngo nanone kubera umukobwa we nanone wari wamubyiniye yakwiziza. Buriya abantu bajya basinda amagambo, hari igihe abantu bajya bibeshya ngo n'inzoga cyangwa icyoya. Buriya amagambo asindisha kurusha inzoga. Yego. Rero bene data, ndagira ngo mbabwire bakundwa b'umusaraba, nshuti zahamagawe na Kristo, ngo iki ni igihe cyo kuba maso, kuko umuntu wese utari bube maso, ndagira mbabwire ngo agiye gutungurwa. Ndakubwira ngo wirinde gutungurwa. Amen. Haleluya. Yohana uyu ngo ubwo yazaga arimo arabatiza, cyari igihe cy'abafarisayo, ndetse ndagira ngo mbabwire neza ko bari bazi ibyanditswe, ariko ibyanditswe nubwo bari babizi, ndetse ndagira ngo nkubwire ngo hariho n'abategetsi cyangwa se n'abayobozi, ariko kuko bari bihishwa amaso yabo, batangira gutungurana, batangira gutungurwa. Amen. Kuko icyambere uyu Yohana aza kwigisha, yari atunzwe n'ubuki bw'ubuhura. Ikindi yari atunzwe no kurya, ndetse ngira ngo mbabwire ngo n'ingamiya. Ikindi yari yambaye uruhu rw'ingamiya. Rero ndagira ngo mbabwire ngo bene data, ni mube maso kandi mwirinde, kuko umuntu wese utirinda agiye gutungurwa, kandi umuntu wese wirinda agiye kuba maso. Haleluya. Uyu Kristo yaje gukiza icyari cyarazimiye, cyangwa yaje gukiza uwari warazimiye. Haleluya. Kuko Yohana ubwo yazaga yigisha umubatizo anabatiza, niyo harimo ijambo rikomeye yavuze ngo mwabana b'inshiramwe, murahunga umujinya ugiye gutera.
ninde wabibabwiye? Bari bamubajije ngo ese kuri kubatiza uri uwuhe muhanuzi urinde? Arababwira ngo njyewe naje mu izina naje mu ijwi ry'urangururira hehe mu butayu. Amen. Ndi kukubwira ngo wowe ubabaye humura wigira ubwoba, wowe unaniwe humura wigira ubwoba, wowe wambaye ubusa ndagira ngo nkubwire ngo ntugire ubwoba, ndetse nawe wumva ibibazo byinshi have wikwigirira nabi utiyahura, ndagira ngo nkubwire ngo kuba uri ubwabyo haracyari amahirwe. Irinde. Haleluya. Kuko iki ni igihe cyo kuba maso, kandi iki ni igihe cyo kwirinda. Yesu avuze ngo iki, ngo abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Amen. Twabonye ngo abari mu gicucu cy'umwijima, abari mu nyanja y'ubupagane y'i Galilaya, ngo ndetse n'abari bagotewe mu gicucu cy'urupfu bari mu mwijima, ngo baviriwe n'iki? N'umucyo. Haleluya. Uwo mucyo ni Kristo. Amen. Kuko aza yaravuze ngo abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Ntago kuruha ari ukuvuga yuko umuntu yaba ari umukene. Oya. Ntago kuruha umuntu yavuga ko ari iki, ari uko umuntu burya ruha bitewe n'iki, n'ukuntu ari kubabazwa muri iyi si ya none tubamo. Amen. Hari igihe waba uruhijwe n'ibintu, hari igihe waba uruhijwe n'uko wahombye, hari igihe waba uruhijwe n'umugabo, hari igihe waba uruhijwe n'umugore, hari igihe waba uruhijwe n'abana, hari igihe mbese ndagira ngo nkubwire ngo nawe urebe, hari igihe waba uruhijwe na bizinesi yawe wapanze ukabura igishoro, hari igihe waba uruhijwe, ariko Yesu avuze ngo iki? Ngo have wikwigirira nabi. Amen. Haleluya. Rero ndagira ngo mbabwire, uyu mubatizo Yohana yabatizaga wari uwo mu mazi, ariko ababwira ko inyuma ye hari undi uzaza amurusha imbaraga, ngo ndetse nta n'uwapfundura n'udushumi tw'inkweto ze. Haleluya. Ngo nawe ubwe ntiyabihangara, ariko ndagira ngo nkubwire ngo arangije we aza aciye bugufi. Bene data, ndagira ngo mbabwire, waba ukomeye waba woroheje, ndagira ngo nkubwire ngo icyambere banza ushaka amahoro yo mu mutima umuntu ahabwa na Yesu Kristo. Haleluya. Kuko Yesu Kristo uwo waba uri we wese agira ngo nkubwire neza ko ni umwami w'amahoro, kandi ni umugwaneza, yoroheje mu mutima, kandi umutwara twikoreza ntago uremereye. Amen. Abantu babatijwe umubatizo wo mu mazi, ariko umubatizo w'umwuka barawukwepa. Abantu babatijwe umubatizo wo mu mazi, ariko ndagira ngo nkubwire ngo umuriro barawukwepa. Ariko iki ni igihe nakubwira ngo kanguka, yewe usinziriye we kanguka, kugira ngo Yesu abone uko akumurikira. Amen. Akumurikira. Rero ndagira ngo nkubwire ngo Kristo umwana w'intama w'Imana ukiza ibyaha by'abari mu isi, yahanuwe kuva mu itangiriro ukazagera mu byahishuwe. Ndagira ngo nkubwire ngo ni ukuyoborwa n'umwuka wera, ndetse no kubatizwa mu muriro n'ijambo. Ikindi naje kukubwira ko turi mu isi intambara ntizabura, ariko iyo turi muri Kristo Yesu tuba turi icyaremwe gishya, kandi ubugingo bwacu buhoraho. Amen. Amen. Rero ndagira ngo mbabwire bene data, nimwihangane. Icyambere naje kukubwira, banza umenye ijambo Yesu yakuvuzeho. Kabiri, utekereze ko yagucunguye. Icya gatatu, utekereze ko avuze ngo ari kumwe nawe mu rugendo rwawe rwose. Wikwepa Yesu. Yego. Wijya kure ya Yesu. Yesu ni byose muri byose, kandi abereyeho kudukiza ibyaha, ntabwo abereyeho kuduciraho iteka. Ndagira ngo mbabwire ngo umuntu niwe wiciraho iteka. Haleluya. Best anyway. Rero umwuka n'umuriro, ndagira ngo nkubwire ngo niwe uzagutambutsa, kandi niwe bizagukomeza, kuko wabatizwa mu mazi, wahunga umwuka, wahunga umuriro ugatsindwa.
ariko nuba mu mwuka ukaba no mu muriro urakomeza. Haleluya. Urakomeza kuko imbere aho haba hari ubuhamya bwo kwishima hejuru y'ibyo watambutse, ariko ushobojwe nande? Na Kristo. Ibitsa enewe uri data kandi uri umurengezi. Haleluya. Rero umurongo wa 17 aho ngaho mu bice 4 bya Matayo aratubwiye ngo Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Amen. Bivuga ngo password y'umugenzi ujya mu ijuru ni ukwihana. Kandi na Yohani nawe yaje yigisha kwihana. Bivuga ngo intego nyamukuru nutihana ngo wumvire Kristo, ubatizwe mu mwuka, ubatizwe no mu muriro, ndagira ngo nkubwire ngo uri gukorera inyuma y'umurongo. Ariko nuba mu mwuka ukabatizwa mu muriro, ndagira ngo nkubwire ngo n'amazi warayabatijwemo uzakomera hagati y'abizera n'abatizera. Amen. Haleluya. Ngiye kuvuga rero isomo rikomeye kandi mu buryo bw'ubuhanuzi, buri wese abyumve neza. Ntago umupagane ari uyu uri mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, nta nubwo ari n'uyu uri mu gicucu cy'umwijima, nta nubwo ari n'uyu nguyu uri mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu umurikirwa n'umucyo. Oya, uyu Bibiliya itubwira ko nta cyaruhije. Dore ahubwo umupagane mubi n'uwabimenya akabivamo. Uyu muntu yabatijwe mu mwuka, uyu muntu yigisha ijambo ry'Imana, uyu muntu arahanura, uyu muntu aranabwiriza. Yesu yaravuze ngo uyu aba ari mubi kurusha wa wundi utari yakizwa, kuko ibintu byose yigira na jyuwa. Ariko Yesu avuze ngo iki? Ushaka kujya mu bwami aba umwana muto. Haleluya. Umwana muto iyo umuhaye ibyo kurya arakwima, kandi ni wowe uba wabiguze. Na Yesu nawe rero yaduhaye ubugingo, ariko abantu benshi banze kumwemera, banze no kwizera, ahubwo cyane barimo kurarikira ibyo yabahaye nk'inyongera. Matayo 6 umurongo wa 33 hari ijambo rivuze ngo mbere na mbere dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi bizaza ari inyongera. Amen. Yesu atubwiye ngo iki? Twiririre inyongera, tubanzwe dukizwe. Amen. Nitumara gukizwa ibintu ni ibyacu. Haleluya. Icyambere bamaso kandi wirinde, bamaso kandi wirinde. Uti ndirinde iki ko nabatijwe? Ikindi nkaba naruzuye umwuka wera, nkaba naranahanura ndi n'umuririmbyi. Ye baba we, ndagira ngo nkubwire ngo icyaha ntago gisengerwa, icyaha uragihunga. Icyaha uragihunga, utagihunze ukigwamo. Iyo urimo gusenga ahubwo uhabwa guhishukirwa n'uburyo wazatambuka kugira ngo uzishime hejuru rwa rupfu n'urubori rwarwo. Satani cyamuzanye ni ibintu bitatu: yaje kwiba, yaje kwica, yaje no kurimbura. Kandi wabera umuntu wabera mubi, ndagira ngo mbatangarize neza ko kwiba no kwica no kurimbura ararimburira mu by'Imana yaremye. Arasenya umuntu mu by'Imana yari yamuhaye, arasenya umuntu mu mashimwe y'Imana. Ariko naje kukubwira ngo hagarara kigabo, ukomere ushikame, uwatumye Mose natwe uyu munsi niwe udutumye. Amen. Haleluya. Rero ndagira ngo mbabwire ngo Imana ibagirire neza kandi bishimire mu rugendo rwacu rwose rwa buri munsi. Tube maso. Yego. Kuko utabaye maso agasinzira aragwa mu nzira. Ariko ubaye maso akayoborwa n'umwuka wera, akayoborwa n'umuriro, akayoborwa n'ijambo, akayoborwa n'agakiza, yarangiza agahagarara
azizera hagati y'abapagane ndetse azizera no hagati y'abatizera kugira ngo abayobore inzira nziza ya Kristo. Olex enagrebof aizi credota anyway. Ni Kristo wa witanze muri byose, mu mubiri ntago uzamubeshya, mu mwuka ntago uzamubeshya, mu bugingo ntago uzamubeshya, kuko ahantu hose yaranyuze. Niyo mpamvu avuga ngo tumwigireho kuko ari we mugwaneza, yoroheje mu mutima, ngo umutwara twikoreza ntago uremereye. Rero Imana ibagirire neza kandi bishimire. Amen. Urakoze cyane mushumba. Imana mu ijuru komeze igumugisha kandi komeze yagura amavuta iguye n'ubutunzi uyifuzaho rwose. Amen. Yego, hanyuma ari nk'umuntu wabayifuza nko kuba yasengana nawe cyangwa se akeneye inyigisho zivuye kuri mwebwe, yababona gute mu buryo bworoshye? Imana ibamugisha kandi bagirire neza. Ni 0788504014. Yego, Imana ibagirire neza. Urakoze cyane rero, reka ngushimire cyane. Imana ikomeze igumugisha kandi nshimire buri umwe wese watubaye hafi kuva ubutumwa bw'Imana butangiye kugeraho tubucumbike. Reka mbabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao. Reka senga mu izina ry'uwaduhamagaye ubera hose icyarimwe. Rinda buri wese n'abazumva ubu butumwa bwiza, kandi ubwami bwawe bwamamare. Amahoro yawe abe mu bo wishimira, abandi bahindishwe umushyitsi n'ijambo ryawe, kugira ngo bakumenye bakugarukire. Amen.